Martin Comedy. Please subscribe. Ni akumiro pe, igihe yafuriye ubu imyenda ari gufura niyo muri moruga, bya bikanzu bambika abapfu, igihe yafuriye ntararangiza. Njye nanga ibintu bintesha umutwe. Kunyishyura byaramunaniye, no gufura utwenda tubiri biramunaniye. Ubundi abantu bagiye bagira babanza gutekereza igihe uba mu nzu y'umuntu akakubwira n'ikintu ukagikora. Mbo Mariti, Marite agatsinda ntanitaba, ariko namuhamije nanjye namuhaye imyenda myinshi pe, myinshi cyane. Mabuja. Ngwino hano. Mabuja. Ehe. Oh, ndabirangije we. Ngwino hano, ngwino hano nkubwire. Oh. Uri kwigorora se, uri kwigorora mu biki? Mabuja, ndarushye ni ukuri kose. Ndakubwiye ngo icara, ntabwo nkubwiye ngo pfukama. Ese nakwicara mwize ne mukongera kankubita? Ntacyo ngutwara. Njye se nyarwana, njye njya ndwana njyewe? Ndarushye. Icara nyine hano nkubwire. Ese mabuja, uvuye guhindura n'imyenda? Birakureba hariya wanguriye? Ubundi kuki abakozi mureba ibintu bitabareba? Ndanashonje ni ukuri, mbabarira mpe kubiryo. Icara nyine, icara. Baba we, ariko mbega imyenda. Ikitarabuze hano ni ibiryo ahubwo. Mabuja, ari amakobo yikorerwa. Uzi ko wagira ngo wari warabimbikiye ubizi, ni nk'igihano wari wateganya kuzampa. Uzanyishyura amafaranga yanjye y'inzu, ntabwo nzongera kugufurisha. Ariko nizere ko noneho birangiye. Birangira se wakoropye ko ngiye no kugutuma ku isoko? Mana yanjye, kuko wanditse nkabanza nkaruhuka. Mbese ntabwo turya, uri kuvuga ngo urashonje kandi nawe ntabwo nta mbaraga mfite zo kujya guhaha. Mbese mabuja, reba imyenda yose mfuza, reba ndimo ndashishira nuko. Umva ahubwo nkubwire. Umva nkubwire, ngiye kugutuma. Warangije gufura? Ndabirangije. Amabasi yose wayogeje? Nabyogeje, nawe se wafura mu bintu ntubyoze? Ngiye kugutuma he? Ngiye kugutuma ku isoko. Kuzana inyama? Oya. Urazana ibiro 5 by'ibishyimbo. Urazana ibiro 5 by'ibishyimbo, uzane n'amakara. Oya, ubiteke ku nkwi, kuko nguhaye imbabura yanjye Nawe se nanjye urabiteka? Ushinga amashyiga hariya, hari amashyiga mu gikoni. Nanjye urabiteka? Uteke ibishyimbo. Ese wamenye ngacana kuri ya gaze basi, ujye unabyo umuntu ucana. Gaze y'iki se? Ibishyimbo babiteka kuri gaze nakize bingana iki? Uteke ibishyimbo, utekeho. Ntabwo ubiteka, woza n'ibiro 5 by'ibishyimbo n'amakara. Urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Ariko reka nkubaze. Ariko ideni rero rirangiye. Ntabwo rirarangira, utara amafaranga y'inzu nta naho aranagera. Ibyo ngibyo byibagirwe. Ni iki cyanzanye? Reka guteta hano. Nta naho aragera, nta n'icya kabiri urageramo. None se amafaranga y'inzu uzayampa ryari? None se ndi gukorera n'ayawe? None ko uri gutaka? Umugongo uri kukurya se wafuze wunamye? Ese iriya myenda yari myinshi muhu? Ariko ibidobo 3 mabuja, wowe wago wagira ni muwe. Ibidobo 3 se mfite abana hano? Wahereza uriya mwana wakayifura kuko njya mbona, Uraza, ngiye kukanguha amafaranga ujye guhaha, sibyo? None se kandi nurambuka utwaye amafaranga yanjye angahe? 200. 200 yonyine ko. Ariko man, ko numva nzatagangarira hano ko. Bwira komisiyoneri wakuzanye. Wanyirukanye se nkigendera bikagira inzira. Ntago wava mu nzu yanjye utarampa amafaranga yanjye atarashiramo. Ngewe nakubwiye ko nari UN ngo ndafasha abantu. Ariko mana, ahubwo jya guhaha. Urashonje se? Nzarangije ni ukuri pe. Ushaka kurya iki? Imaka umugati wawe ndi. Gusa ukiri icyayi? Oyi, wa mugati wawe ndi wa mugati. Nakubwiye ko utazarya hano, ntabwo ari muri Alferina. Umugati gatoya mabuja. Ntawe nguha. Uteke ibishyimbo n'ibishya cyakora nimugoroba. Ndaguhaho nk'agakombe ujye guteka iwawe. Agakati gatoya. Nta mugati uhari. Agakati gatoya rwose. Nta mugati uhari, umwana yawe uriye. Wa wundi mujya mufite mu kikabu ikintu cy'ikibati kimwe. Umwana yawe umaze, nta mugati uri hano. Wambabariye mabuja. Ntabwo nkubabarira. Ariko ubundi waje mu nzu z'ubuntu gute? Wari uzi ko ntazakwishyuza se? Cyangwa nzajya ngukubita niba uzabyemera. Mpereza njye guhaha nyine ubwo nta kundi. Fata kanze nguhe amafaranga ujye guhaha. Sibyo? Kandi wihute, iminota ingaho ube ungezeho. Kandi amafaranga yanjye nuramuka uyatwaye, ndabaza abahungu b'iki gihe muri ingegera. Nzaguhigisha itoroshi kandi ningufata bizakubera bibi. Ntabwo nakora ikosa mabuja. Jya kugura Reka ngewe ibishyimbo. ujye umenya ko ngewe ndi umwana ukijijwe. Jya kugura ibishyimbo unahahe. Ariko narindushye reka Dore ya. nkaryamaho. Genda uzanire ya mafaranga, genda uzane amafaranga amuhereza ajye guhaha, kandi utebuke, umwana wanjye akeneye kurya saa sita, yazane. Ariko kuki ungora? Ubu hari undi muntu wabera mu nzu igihe kingana nk'igihe umbereye mu nzu utaramwishyura amafaranga? Mpereza se kuzanye make, genda uzane andi, hasi arahaha. Ntabwo nzongera mabuja, ni ukuri. Nakoze gukuma gutya Genda uzane ndabibaho. ibishyimbo. Ibyo nigize noneho nari nzi ko inahari nk'iwacu, none ndebera ibimbayeho. Amafaranga angaya ajya kuzana ibishyimbo, aya ni amashiringi sha. Urambera mu nzu utari kumpa amashiringi, urabona ibyo bintu bizavamo? Ngaya, jya guhaha ibishyimbo. Aya bayita amanyakenya, ntabwo ari abanyarwanda, ntuzajye ukina nayo. Aya ngaya uzi ari angahe yo mu Rwanda? None umbereye mu nzu z'ubuntu, barakubeshye.